Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe hari ku munsi wo kwa kabiri ku itariki ya 10 Gicurasi 2022 nibwo umunyeshuri wigaga muri IPRC Karongi yarohamye mu kiyaga cya Kivu ubwo we na bagenzi be bari barimo boga akaba ari ibintu byababaje abatari bake urupfu rwe rukaba rwarababaje benshi ari mu gitondo cyo kuri wa gatatu ku itariki ya 11 Gicurasi 2022 nibwo umurambo wa nyakwigenzera warohowe mu mazi akaba rero ari ibintu bibabaje cyane tukaba tugiye kugaruka ku buryo iki gikorwa cyagenze ndetse n'icyo polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu mazi batangaje nyuma yuko ibingibi bibaye nibyo tugiye kugarukaho dukomeza kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera abanyeshuri biganaga ndetse na nyakwigendera ubwe tukamwifuriza iruhuko ridashira akaba ari ibintu byababaje ndetse bishavuza abatari bake ni polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu azi Marine Unit rikaba rero ryarohoye umurambo w'umunyeshuri wigaga mu ishuri ry'ubumenyingiro IPRC Karongi warohamye mu kiyaga cya Kivu ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 10 Gicurasi 2022 nyakwigendera akaba yarigaga muri IPRC Karongi mu mwaka wa gatatu akaba yaritwaga Uwiragi warugira Claude warufite imyaka 25 y'amavuko akaba yaragiye kurangiza amashuri icyiciro cya mbere cya Kaminuza muri IPRC Karongi mu ishami rya Mechanical Engineering muri Ocean ya Automobile Technology akaba yarabuze ahagana ku isaha saa 10 z'umugoroba ubwo yarari kogana n'abagenzi be ni mu birometero 2 uturutse aho ikigo giherereye hari mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu itariki ya 11 Gicurasi 2022 ku isaha saa 4 zibura iminota 2 nibwo abapolisi babiri bazobereye mu bijyanye no koga no gucubira mu mazi bazamukanye umubiri wa nyakwigendera ibi rero bakaba bawuzamuye nyuma y'igihe kingana n'iminota 7 batangiye kumushakisha mu mazi umuyobozi w'ishami rishinzwe umutekano mu mazi akaba ASP Arias Mwesige yavuze ko umurambo wa nyakwigendera bawusanze muri metero 10 z'ubujyakuzimu akaba rero ari ahantu bawusanze akaba arahaherereye mu mudugudu wa Ruganza akagari Karukinaha ni mu murenge wabwishyura mu karere ka Karongi mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda uyu mupolisi akaba yagize ati nyakwigendera yari yajyanye kogana bagenze batatu ari nabo baje guhamagara polisi nyuma yaho bageze ku mwaro aho bari binjiriye mu mazi ntibabashe kumubona bagenzi be rero bavuze ko ataramenyere ibyo koga ndetse ko yabanje gusigara ku nkengera ariko nyuma gato baza kumubura akaba rero ari ibyatangajwe n'abanyeshuri bari bajyanye na nyakwigendera mu koga nyuma yuko impanuka ibaye polisi n'ubuyobozi bw'ikigo icya IPRC Karongi bakaba bahuje abanyeshuri n'abaturage batuye hafi y'ikiyaga mu kagari ka Kiniha bakangurira gufa babakangurira gufata ingamba zijyanye no gukumira ibyago nk'ibi ACP Mwesige yagize ati iki ni igihombo gikomeye haba ku muryango we ikigo yigagaho ndetse no ku gihugu muri rusange amazi magari nk'aya ngaya y'ikiyaga tuyifashisha mu kuyabyaza umusaruro mu bikorwa bitandukanye nk'uburobyi gutwara abantu n'ibintu n'ibindi ariko ashobora no gutwara ubuzima bw'abantu niyo mpamvu ushaka koga ari byiza ko bikorwa mu bice bitashyira ubuzima bwe mu kaga kandi akabikora yambaye amajire yabugenewe cyangwa se life jacket atuma utarohama kandi akurinda kujya kure y'abandi akaba ari ibyatangajwe na ASP Mwesige akaba rero ari ibyo yabwiraga abaturage ndetse n'abanyeshuri muri rusange mu rwego rwo gukomeza gukumira izi mpanuka za hato na hato zibera ku mumazi by'umwihariko ku bantu baba bari koga aho umuntu ajya mu mazi bikaza kurangira arohamye ibintu rero bitwara ubuzima bw'abantu iyi rero ni inshuro ya kabiri umunyeshuri wo ku kigo cya IPRC Karongi arohamye mu kiyaga cya Kivu undi akaba rero arohamye mu mwaka ushize muri 2021 hari mu kwezi kwa gatatu akaba rero ari ibintu bikomeza kugenda bibabaza abatari bake Ingabire Dominique ni umuyobozi w'ikigo cya IPRC Karongi
yavuze ko ikigo kigiye gukaza ingamba zirimo gukora ubukangurambaga bugamije gukumira impanuka nk'izi, aho yagize ati abanyeshuri bagitangira tubaha amabwiriza kandi twagiye dushyiraho impuruza ahantu hashoboka gutera kaga hafi y'ikigo. Ikindi nuko tugiye gutekereza uko twashyiraho ahantu hazaba hagenewe kogera hatekanye hegereye ikigo, tugene iminsi n'amasaha yo koga kandi tuhashyire abakozi bajya bagenzura bakanakumira kurohama kwa hato na hato. Akaba ari ibyatangajwe n'umuyobozi w'iki kigo nyuma y'impanuka yabaye kuri uyu munyeshuri witwaga Claude, akaba ari umunyeshuri wigaga mu mwaka wa gatatu muri IPRS Karongi. Urupfu rwe rukaba rukomeje kubabaza ndetse no gushengura batari bake nk'uko bizakomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, abantu benshi bakaba bashavujwe ndetse bababazwa n'uru rupfu rw'uyu munyeshuri wigaga mu wa gatatu. Reka turebe bimwe mu byagiye bitangazwa n'abantu babanye na nyakwigendera ndetse banamuzi neza, aho bagiye bagira ibyo batangaza. Reka duhere ku butumwa bw'uwitwa Mugwaneza Irene, akaba ari umunyeshuri wiganye na nyakwigendera muri IPRC Karongi. Akaba yifashishije urubuga rwe rwa WhatsApp agira ati rwose muvandimwe uruhukire mu mahoro, urupfu rwawe rwadushenguye rwatubabaje, gusa twese ni rwo rugendo gusugiye wari ugikenewe. Sinzibagirwa ineza yawe, sinzibagirwa umutima mwiza wagiraga, gusa nta kundi byagenda, Imana igutuze heza. Akaba ari ubutumwa bw'uwitwa Irene, akaba rero umunyeshuri wiganye n'uyu nyakwigenderane. Mu gihe undi muvandimwe witwa Tuyisenge Joseph yagize ati rwose wari umuvandimwe mwiza watubaniye neza, ariko nta kundi byagenda, Imana yagukunze kuturusha, tukwifurije kuruhukira mu mahoro ndetse no gutura heza. Akaba rero ari ubutumwa bwinshi bwatanzwe ndetse abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bifuriza uyu nyakwigendera iruhuko ridashira. Akaba rero ari ibintu bibabaje cyane, nkwibutse ko impanuka rero yaherukaga guhitana ubuzima bw'umunyeshuri n'undi munyeshuri wigaga kuri groupe scolaire iherereye mu mushyi wa Kibuye, nawe waherukaga kurohama mu ntangiriro z'uyu mwaka. Nawe rero akaba yararohamye mu kiyaga cya Kivu ubwo we na bagenzi be bari basoje ibizamini maze bajya ku kiyaga cya Kivu biza kurangira uyu mwana w'umukobwa aburiwe irengero, aho nawe umurambo we waje kuboneka bukeye yamaze kwitaba Imana. Akaba rero ari ingamba zikomeye buri muntu wese agomba gushyiraho mu rwego rwo gukumira izi mpanuka za hato na hato. Reka ngushimire cyane kandi dukomeze twifurize iruko ridashira uyu nyakwigendera, twihanganisha umuryango we ndetse n'abandi babanye nawe aheza ni mwijuru, tumwifurije kuruhukira mu mahoro.